Ubwo ikipe y'Ubwongereza mu mupira w'amaguru bari bamaze kuyihonda, Ubwongereza bugasezererwa mu gikombe cy'isi, kapitene wabwo Gerrard yashatse gutembera mu mujyi wa Rio de Janeiro muri Brezil, yigira inama yo kwiyoberanya kugira ngo adahura n'abafana bakamuzomera. Nuko yiyambika nk'umusaza, afata n'agakoni. Agisohoka muri hoteli ahura n'umugore, ahita amusuhuza ati: "Komera Gerrard we." Gerrard mu mutima we ati: "Niyoberanyije nabi, bamenye." Asubirayo, agaruka yabaye umukecuru rukukuri. Agisohoka nanone ahura na wa mugore ati: "Gerrard, bite byawe?" Umujinya uramwica, yegera umugore atari ko se ko ntako ntagize ngo niyoberanye, uri kumenya gute koko? Umugore wawe ati: "Vuga gahoro tutiraburiza, ni ngewe Rooney." Umuhungu yabaye aho akundana n'umukobwa, bagahura bagahuza. Kera kabaye, nyamukobwa azajya gusura umuhungu, umuhungu amwakirize imyaka yiganjemo ibishyimbo. Nyina mama wanjye ati: "Sinkabirye." Ati: "Igihe nkunda ifiriti." Umuhungu nk'umuteresi wese mwiza yikoza mu gikoni, ahata ibirayi, ateka ifiriti. Bukeye umukobwa n'umuhungu mu masaha y'icamunsi barahura ngo batembere. Sinzi ko umuhungu yaje kurabukwa igishyimbo mu menyo y'umukobwa. Umuhungu abo uwo munsi yari afite twa duti dukura ibiryo mu menyo bita cure-dent, amuha kamwe agira ati: "Akikura ifiriti mu menyo." Batandukanye, umuhungu ageze hirya abwira nyamwari ati: "Ngaho rero ugire ijoro ryiza unayirote." Umukobwa atugize ngo iki? Ati: "Ijoro ryiza kandi unayirote." Umukobwa nawe ati: "Ngaho nawe ukirote." Umuhungu bimwanga mu nda, agarura umukobwa agira ati: "Ko nge nari mvuze ngo urote Imana, wowe wavugaga iki?" Umukobwa ati: "Nanjye navugaga ngo urote icyubahiro cyayo." Koco.